Susan Bibize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese mwahisemo gukurikira gahunda n'ibiganiro bya Sports Reporter Media. Tubageza amakuru menshi atandukanye by'umwihariko kuri ekipe ya APR Football Club. Dufite byinshi biba bikomeje kugenda bivugwa muri ino ekipe. Mu kiganiro cyatambutse twaganiriye kuri Prince wa Wongo, tuvuga ku bandi bakinnyi bashobora kujoining ekipe ya APR Football Club, ndetse twavuze kuri Ouattara, Saidi, Kwasi. Byose ni ibyavuzwe, byose bikaba byaravuzwe nyuma y'umukino wa APR FC yasezeremo ekipe ya Gadidka. Turaza kugaruka ku magambo yatangajwe n'umutoza Thierry Froger, akaba ari umutoza ekipe ya APR Football Club, igihe ubwo yabazwaga ku iza ry'abakinnyi bashya muri ekipe ya APR Football Club. Uraza kumenya yatangaje iki, uraza kumenya ibyo umuyobozi wa ekipe ya APR Football Club yatangaje, nabyo ndongera kubikubwiraho. Ubwo yabazwaga ibijyanye n'abakinnyi bashya, benshi mukomeje kumbaza ikibazo cya Dani Ndikumana, byose ndaza kubigarukaho. Ikibazo cya Dani Ndikumana ndagitwara rimwe n'ikibazo cya Aniseti mu kiganiro cyacu gitaha, girango nacyo nkurarikira kuza kukireba rwose, soza kureba iki ngiki tujya kureba n'icyo cyandi kirivuga ku kindi buze nkubwira amakuru yo kuri Aniseti ndetse na Dani Ndikumana. Benshi mukomeje kugenda mumbaza impamvu Dani Ndikumana atari gukina, ndetse birumvikana tuzaza no kureba kuri byinshi bitandukanye. Ekipe imyitozo irarimbanyije, gusa iby'imyitozo yo kuri uyu kuri wa gatatu turabigarukaho mu kiganiro cyacu gitaha, byose turaza kuba tubigarukaho. Ngira ngo niba utarakirebye nacyo wakireba, nabo nawe utarakireba rwose ndagupromisinga cyangwa se ndakwizeza ko mu kanya gato rwose uza kugisanga kuri Sports Reporter Media, n'ahandi wayasanga amakuru nk'aya ngayo uretse hano honyine. Ku munsi nagenda nkunyuramo byinshi bitandukanye ku bijyanye na ekipe ya APR Football Club. Turagaruka kuri preparation y'umukino bafitanye na ekipe ya Etoile de l'Est. Ni umukino uteganyijwe kuri stade y'akarere ka Ngoma kuri iki cyumweru, kuri wa gatandatu ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda. Byose turaza kuba tubigarukaho, turaza no kutacinga ababyumvise n'ibyo kuri Prince wa Wongo ndetse no kuri Saidi Ouattara Kwasi. Turebere hamwe ibyo mutoza Thierry Christophe Froger akomeje kugenda avuga kuri aba abagabombi. Cyo saba ni kimwe, kora subscribe tujye twibarira buri munsi, kora share n'abandi bagenda babona byinshi bigezweho kandi byinshi bishya, ari nako abantu mutwumvira hanze y'u Rwanda. Iyo dukoze video mukabonamo icyitwa ads, ni ukuri mudufashe mwajya muzireba, kuko ukuzirebye niko nanjye mbona byibura inyungu kuri video umba nakoze ya buri munsi. Ngira ngo wenda ni ukubibasaba, nagaruka kubibategeka, gusa iyo umuntu arebye izo ads ziba zirimo by'umwihariko ku bantu bari hanze y'u Rwanda, nibwo natwe abakoze ikiganiro tuvuga tuti je buratwinjirije, aha angaha niho dukuye amafaranga. Ambo ntabwo tuza gutinda, ndakubwira nti urabimenyere cyane, iyi ni Sports Reporter Media, tukubwira byinshi bitandukanye kuri ekipe ya APR Football Club. Amazina yanjye urayamenyere cyane, nitwa Janvier Mukama. Ugiye ushaka kugira icyo umbwira cyangwa se kugira icyo umbaza, wajya kuri Instagram ukandika Mukama akadomo rimwe, cyangwa se ukabanza akarongo gatambitse Mukama akadomo rimwe, ni ka karongo kagendera hasi birumvikana, Mukama akadomo rimwe ukaba uwamvugisha. Abashaka nimero yanjye namwe nzayibaha ubwo muzayimbaza muri benshi, nandi muyimbaza muri benshi, cyangwa se ukayimbaza kuko urumva ari ikintu ushaka kumbaza cyangwa se kumbwira, nzayiguha birumvikana. Turabanza duhere mu bakinnyi bakoze imyitozo yo kuri uyu wa kabiri, birumvikana ni amakuru adakunze kumenyekana by'umwihariko kuri ekipe ya APR Football Club, igihe cyose iba yakoze imyitozo birumvikana, gusa ku muntu ukurikira ekipe ya APR Football Club ukayikurikiranira hafi, yakoze imyitozo ntiwabiyoberwa. Rwose icyo usabwa ni ukuba uri kumwe nanjye, kamanze nkurebere abakinnyi bose bakoze imyitozo ku munsi w'ejo. Ngira ngo ifoto nayo uri kubona, abakinnyi bakoze imyitozo ku munsi wo kuwa kabiri, nibo bakoze iyi imyitozo, bari bagikomeje urugendo rwo gutegura umukino ekipe APR Football Club ifitanye na ekipe ya Etoile de l'Est, ni ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha y'isaa cyenda, akaba ari umukino ekipe
ibakeneye mo birumvikana akabyo tuje kuba tugarukaho ubundi nka kubwira ese umutoza Christian Forge ratangaza iki kuruitwa Prince wa Uongo ndetse nuwitwa Leon Omar w'umunyatrinidad andi Tobago bikaba bivuga ko ari abakinnyi bombi bagomba kuza muri equipe ya APR Football Club bose bazabikaho kandi komeza wibana genda neza gatano kuri gatano gongo wenda abakinnyi bakoze imyitozo Simon Bagabi batukanye ba squad ya equipe APR Football Club yosuzi niyo yakoze imyitozo iyi squad rero kaba yaragize gutya babagaba bakabanza bagakora imyitozo birumvikana ku buryo bugiye butandukanye bagakora imyitozo ndego nubundi ni muri preparation y'umukino equipe yatwa direct nakomeje kugenda mubwira gusaje ratangaza byinshi bitandukanye ndetse aravugwa na byinshi bitandukanye mu bijyanye ni equipe na equipe ya APR di football kerebe birumvikana n'abakinnyi bakoze iyo omenyi itozo akaba aribo uri kubona ku ifoto barimo Shibubu barimo Jidiberi barimo kwitonda Rebaka arimo mva uwo muramubona ku murongo w'imbere na yajyanye na Solomon Banga Benjeme uwo ngo uri kubona inyuma ni Tadeyo Ruwanga Engineer abandi uri kugenda ubona ni Chuti Yunusu Baka Nzotanga bose bakoze imyitozo Claude niyo mugabo yakoze imyitozo utaratangirana imyitozo n'abagenzi be ni Niyigena Kremagusa nawe amakuru ava hari avugwa ko byibura mu mpera z'uku kwezi kwa birumvikana nubwo tuje tugeze mu ntangiriro y'ukwezi kwa cyenda mu matariki 20 amakuru ni azaba yatangiye gukora imyitozo nako ndagureza update nuko yere yatangiye imyitozo yugiti kika nyito yirukanga kugira ngo wenda asubirane aga fitness gato ndetse umuratangira agiye muri gym abone gusubirana n'abagenzi be mu kibuga hagati birumvikana kugira ngo bakore ibyinshi bitandukanye bakore n'ibitangaza mu kuba basezerera equipe ya Pyramide Football Club yo mu Misiri equipe ikomeje kunyana ikore ibitangaza ari muri Turkey ndetse n'equipe yo mu Rwanda Chypre akaba ari equipe barizwa mu majyaruguru ya Chypre ibitego 8 ku busa gusa ibyo ngibyo ntago bikanga equipe APR Football Club uko APR ifite experience yo gukina mu rushanwa ya Champions League kurusha equipe ya Pyramide kandi ngira ngo icyo nakubwira nuko Pyramide ni inshuro ya kabiri yonyine igiye gukina Champions League tugiye kubyo umutoza atangaza kuri wa Uongo ndetse na Leon Mor ngo wa Uongo bakina be n'uyu Leon Mor umusore ukomoka mu birwa bya Trinidad and Tobago umutoza abajijwe niba hari abakinnyi bashya bagomba kuza muri equipe APR Football Club Terifoje yaravuze ati ibi bintu nta kintu mbiziho byuko abakinnyi bazaza ati kadutegereze turebe avuga ayo magambo nanone nyuma yuko ubuyobozi bw'equipe APR Football Club nabwo bwari bwatangaje ko umukinnyi bazabona wafasha equipe APR Football Club kuba yasezerera equipe ya Pyramide APR Football Club izamusinyisha ugusa ndabivuga benshi bakavuga bati rabo tubona badutuka hari ibitutsi tugenda tubona mu gadudugo gusa wende icyo nakubwira wowe ufata umwanya wawe ugatuka umuntu ugwa ukubwiye ikintu wowe utaruzi ndetse na utabasha kwimenyera iyo ni motivation ubu muhaye we nkakubwira ko iyo wifasha ukaba uri gutuka umuntu kubera kuguhereza inkuru nabwo abari ubanga mugayo we cyane no gukura budahagije akagicyo kintu kwibwira gusa twebwe ibyo dukora wenda ni bintu benshi ntago babyutse ntago umva ahantu umuntu abakwiye rwose cyangwa se ngo bigende gutya gusa baje ari uko babwiye ko ya Milton Kalisa uko meze uko bihagaze abantu barampinga gusa ibyavuzwe suruse nakubwiye ahantu nyikura ni inkuru ya Milton Kalisa yatangajwe yitwa Deni Mutangazaji avuga ko APR amaze kumvikana na Milton Kalisa amasezerano y'imyaka ibiri agahembwe bitanu by'idolari ikibazo cyabayemo ni uguhenda kwa Vipers kuko yari asigaranye amasezerano y'amezi 8 APR igaprefera kuba yamuzana amazi amezi 6 gusa igihari
nuko ubu ngubu bishoboka ko Apple ifuze hagize igihe atagize igihe ukishobora kujya kuri Kalisa Milton cyangwa se kabajya no kumureba mu mwaka utaha cyangwa mu kwezi kwa mbere ubwo isoko ryo rizaba rifunguye reka mabwira ni mukomeza mukugira ibihe byiza dure mu yandi makuru yacu atanagena nkugarukira kuri byinshi bigezweho kandi byinshi bitandukanye nitwa Jean Pierre Mukama Hini Sports Reporter Media.